Kwirwa abantu basekana insult unureba nko n'uko na arbitre mukuri byarutwaga no wari gutanga ama penalty kuri adversaire kuko yatuvuniraga mwivi ku buryo ubona yari very very motivated by the way yari penalty ya barako yakoremo muri surface muri mita ya mbere nta avantage nimwe ntaki ariko se nawe gusa reka tumufata wenda nk'umwe muri bo ariko ntekereza yuko enough is enough dufite byinshi byo gukora hano utakaza brand yawe nk'umuntu dufite ibigo duhagarariye bikeneye dignity n'icyubahiro aho ni uzasanga abanyamakuru bose n'abana birwa bagukiniraho bagutuka ubwo twe cyo tugiye gukora n'ukuri buri muntu wese witwa ko tumufite ifaranga uri dufitiye ntawo tuzishyuza azayagumana no uyu munsi wa none hari ibintu bimwe tuba tugomba kureba iyo umuntu akora endeavors nkizi ugasanga nta muntu byitayeho turi mu maikipe muze kwitegereza murebe muri ntuza zose twatangiye murebe uburyo twagiye dukaswa sibyo none bigira n'ahantu yewe ese turebe nibyabana ikureko ko abantu batari seri no mu byabana uraza make ntizigira amasaha zikinirwa n'ukwirwa ibintu ubona bidafite umurongo na rimwe rero kameme nako dushobora gukomeza burya iyo kinanye iyo byinanye n'inkende zigukoza himirizo so that is it no ntabwo ari emotion no s'il vous plaît nta ubonye no ntubwiye ko ninge ubikubwiye ngira ngo iyi message mvuye no kuya ba staff kari rwose nta nikindi nicuza I have given natanze bishoboka byanjye byose sibyo ku buryo bushoboka kongera competition kugerageza gufata ikipe mu buryo bwiza ariko uyu munsi wa none iyo urebye undi twagiye tuhura muri football iyi football irimo umwanda mwinshi irimo mafia irimo niho hantu hari abantu ngira ngo batifuza ko n'ikintu gikorwa you can't nago twakora ibi ngibi ariko president ngira ngo ikintu garutse cyo cy'umwanda ndetse nubwo mu mafia uvuze mu mpira ariko se nubwa mbere ngira ngo naranabihaniwe mbere oya ni ngiyewe ngenyine hano wabaye suspended kuko navuze ukuri sibyo rero kugira ngo nzagira nibazo n'abantu wirirwa umuntu muvugana ugasangura murakaje wayireka nicare niturize n'abana banje bambone nikorera akazi kanje mfite ibyo nkora mu media sibyo nimba umufana we hari ikipe nzajyaza ndebe make ntuje ntagiye no kwirwa nanatukwa namwe ariko za hantu wicara umuntu akaza ko kwanariza adakwiriye no gucisha izina ryawe mu kanwa ushyize muri reality president ngira ngo icyo kintu ugarutseho icyo kintu ugarutseho n'umukuru w'igihugu ya Kigali na oya ibyo umva please na umva please nago ndi hano nago ndi hano nago ndi hano kugira ngo nanarize ijambo ry'umukuru w'igihugu n'uko kuri icyo kintu cyangwa yes ibyo ni ibintu ngira ngo hari abantu benshi bagiye banavuga ngo ariko ngo riya ngo aravuga ngo arakora iki no ibi ni ibintu biririyo ngira ngo this is okay ariko ngiyewe kamem bimaze kuba bimaze kungera ahantu umva nkubwiza ukuri I don't nta nubwo ndogereta ku mutima wanjye pe rimwe na rimwe hari ubona ndakaye no I'm not ako president haje hari inzego zitandukanye haje na Rwanda umva nkubwire s'il vous plaît nago umva nkubwire ntago nakwisubira Rwanda Premier League sirashorera is Rwanda Premier League ikora ibyayo ariko icyo mvuze kugeza no munsi bashaka kwifata nk'ari icyemezo kigayitse ariko ntekeza ko ari igikwiriye
hanyuma president umaze imyaka myinshi mu mpira w'amaguru timu turavuga nko wagiye nawe ugiye kubumfana nk'abandi hanyuma aba ndi bafata bashora mari bagukurikiye bifuza kuzishumba ntegereza yuko nagira inama umuntu kudashora mu mpira mu Rwanda ukeneye kugira amategeko wubahwa ukavanamo n'umwanda ntube date to this extent that is the only thing yaza gufana iyihe ibyo namaranga mutima yanjye ibyo namaranga mutima yanjye nta numwe ubwo icyo nabwira abantu nibumve yuko ikipe ya peri komeje mu gikombe cy'amahoro kuko ntago nindi yose bafata amanota twabonye bakayikwetinga kubindi ibyo nago bitureba so that is it ubumva tumufitiye ideni azadushake we shall pay na problem president ni cyemezo mufasha uyu munsi no ofete no ibyo ntacyo aho niho bikwerekera rero ko rimwe tugomba kubaha amafaranga y'abantu wowe nubona umuntu ndashaka kurebe nk'uyu mudamu ejo bundi batazavuga ngo ndavuga ngo hari umuntu nabwiye nabi sigeye mbona abana dufunga sibyo kuko umuntu ashobora gukora ibintu ndabikubwiza ukuri mwe mushobora kumutayibonaga nk'abanyamakuru ariko ibintu yakoraga yabikoranaga umutima ubona ari motive nk'iri ari penalty hariya tubonye kufura atanga avantage nibura ngira ngo wenda ragaruka kunuza dutakaje baro nta nubwo urwo icyemezo cyashobokaga byari kubera gutanga kufura ariko abonaga gukora ibintu biraho ngaho so ngira ngo umupira senze cyo nabitindaho so for me I'm okay that's okay please ndumva mugire n'umuntu wongera kumbaza ibijyanye na football ngiye ifashe icyemezo kandi ababwiza kuri pe imbere y'Imana isomba byose namwe nk'abahamye ntabwo nshobora kugaruka umupira mu Rwanda kuko enough is enough nta na kimwe kintu ubona kizima kijya mbere niyo development ntawe wakora ngo ikunde so I think now burya hari gihe umuntu akora business nyinshi hari izihombuka zihorera so ibi tubibara nkaho ari business yahombye we leave it nubundi nta n'ikintu kinini cyari kimo usibye wenda amaranga mutima kugira icyo ukora ibintu bikagenda neza so reka mbashimire